Reka mpamagare sweetie wanjye, nawe maze igihe namukumbe. Allo sweetie, ndagukunda cyane. Amakuru y'iminsi ira ahanga, I hate you cyane, narakubuze. Ayayaya, nari maze iminsi nahamagara my babe. Reka nze muhamagare mutere je t'aime. Ndabona sweetie aba yantereranye. Hello, hello, hello. Sha, ubu ngubu ibintu bisigaye byaratuze ikamba kabisa. Kubona kweri kweri ubu Yo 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 yo, man. Bimeze ite se kigambo? Ewa, none se Magana ndakubona cyenda wegamye biracamo ku se? giti. Sha, nanjye ubu mba numiwe ubu ngubu, ndeba gutya. Igira hino uzime neza, igira hino uzime neza, gira Sha, uzime rero. Ubu numiwe, ubu ndeba ubu ngubu, ubu numiwe n'iminwa Tubwire yumiwe. Abanyarwanda ibiba bitugenza ye. Tubwire Abanyarwanda ibiba bitugenza. Ariko se ubundi wari uturutse he? Ko mbonye uza unsanga ahangaha, aho ni amahoro? Uzanwe n'amahoro? Nari ngize ngo uri kunya mu myaka. Wowe wasanga ubimuranye nka mu mezi. Amayi, ibyo uvuze ni ibiki? Ubundi se kumbwira ngo ndi kunya mu myaka, wowe waba utari n'ubimuranye nka mu mezi. Ya hano nanira nunya mu mezi. Reka ibyo ngibyo tubyihorere, twiganirire ibindi. Ndumva uri kuborosa inkoko. Ha, ngago myiborosa urukwavu. Mayi, ubwo se uri gushingirira ishu? Ngago myishingiye amateke. Reka ibyo tubyihorere, twiganirire ibindi. Yewe we! Uzanye amakuru se? Amakuru, story ya danger. Hase ni ako gasitori. Abanyeshuri mwiga sha, tugiye kubishyira ahagaragara. Ibyo bigomba kujya hanze. Dore abakobwa bishyira hejuru, bigiye kujya ahagaragara. Ahagaragara. Amayi, wowe. Tayari, ngaho. Boss, ibya boss nabo bigiye N'ababosi kujya ahagaragara. N'ibyo ababosi nabo bigomba kujya ahagaragara. Byose bigiye kujya ahagaragara. Tayari. Reka duhere ku banyeshuri. Umunyeshuri agaturuka mu rugo Ako kantu. Yikubise. Yikubise cyangwa kwa kundi, urumva ameze neza, agakweto fresh, urumva, noneho agakaruvati yakubisemo ka Lacoste, ariko ugasanga noneho afite agakweto kameze neza, urumva, wasanga wareba yambaye amasogisi, urumva. Utavuzemo n'ikiganiro. Uzi isogisi aba yambaye ukuntu biba bimeze nko kurenza, afite agasogisi kahagaze kaboze, urumva. Biba byaragaze, byaracitse, ibyo. Bifite agahuyu gateye ubwoba. Agahuyu. Ibyo Noneho bintu nabyo tugomba kubyigaho rwose. Ku banyeshuri aragenda akikwiza, agakenyera, akambara neza, akitera makeup, agasatsi akakanyereza, uri kumva? Noneho yamanuka hasi mu ikariso nyine, ikariso kubera ko yakwedutse yabaye ndende, ugasanga akayihina. Yayigobetse ahangaha. Yayigize ngufi. Noneho Reka ngutere agasitori wa kintu. Urumva kera twebwe tukiga ku ishuri, urumva? Kankubite rero nanjye dore nkunda Kera story. tukiga ku ishuri wasangaga abanyeshuri barimo baratureba amakariso, ugasanga abakobwa bambaye amakariso ari babiri, umwe, ugasanga mu abandi bose ishuri mu babujuje. banyeshuri nka 30, twebwe tukaba turi 50, harimo nk'abanyeshuri nka batatu b'abakobwa bambaye amakariso. Ariko kuri icyo gihe wasangaga umusore umwana w'umunyeshuri wigondeye kariso yabaga ari we. Yabaga ari umwe ku Noneho ijana. ugasanga badushyize hanze twese batondesheje umurongo. Iyo story nanjye ndayizi. Nyine Bwira Abanyarwanda, reka babwire. Nabo bari kutureba, bari kutwumva. Niwe ndi kuyivuga ko Nawe niwe niba turi. warigeze kuba warize bakagushyira kuri asembo ngo nta bogisi wambaye cyangwa ikariso. Nawe ujye kuri comment. Jya muri comment utwandikire. Utubwire. Noneho ugasanga badushyize ku murongo, noneho ngiye kwa ko naga nzi ko nta kariso nambaye, undi umuhungu nta kariso nambaye. Noneho cyangwa mu rugo bajyaga batugura amakariso, ugasanga turimo turayipfa na mushiki wanjye. Yego, ku ya kariso nyine. Ya yindi. Za zindi ziriho Ntabwo utudomo, ukibona, ntabwo ukigenda uturabo. twanaga na mushiki wanjye. Hariho uturabo Ntubyibuke ugenda urwanaga na n'utudomo mushiki n'uduki wanjye. twose ndazizi nanjye. Iriya barayimpaye ndayanga, banshyira kuri Ya ya yindi inshuro yimwe. zirenga 100 nanze kuyambara ngo Nyine sinakwambara babanza ikariso. mubwira, ntabwo ndakurangiriza.